Njyewe ndambiwe korona, njyewe ndambiwe korona, nirwa ndambije nkarambirwa nkikumbura ubwo abana, njyewe ndambiwe korona. Numva abantu bavuga yuko korona ari iy'abakomeye, uko indembeje nayo irwaye, ibyo bavuga barabizi. Mureke njyewe mvuge uko mbyumva. Iki cyago kikijya kuza, tica yinjiye mu ishuri aratubwira ati nimuhunge, hari icyago kimara abantu. Iyo ni ya korona virusi. Ntabwo irobanura ifata bose, n'abatayirwaye irabahombya. Bye. Ndabashuje abana mwese tungana bafite imyaka 5. Ndabashuhuje mugire amahoro y'Imana.